Mutatu, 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 reka turara gucenga, reka tureka tasa, turareka umupira arawufata neza cyane. Tanga pasa mu kibuga hagati, reka ture rutsira itera umupira muremure imbere ishakisha. Breza ariko arawuproteja neza cyane kwa Kiza Hussein. Kiza Hussein atanga pasa ishakisha, atera umupira arawufata neza cyane. Bizamukira abasore ikipe ya Rutsiro, atanga kwa Nova Bayama kapiteni. Akina vuba vuba, aragucenga Nova Bayama, Nova Bayama atera nabi cyane hariya. Fideli akindura santire bakize izamu abasore. Atanga pase kwa Emilie, Emilie barawumwaka neza cyane hariya. Reka ture ishaka kwishyura ivuga iti turi ku kibuga cyacu, aratera ariko umupira bawukuramo. Abasore b'ikipe ya Rayon Sports akina neza. Reka ture bamutereka hasi, ni kufura kabisa, kufura isa. Reka ture sugira, sugira umupira utera nabi. Rovomba aragucenga, shoti we hanze izamu gato. Hussein arizamukira atanga umupira wapi, kufura kabisa hariya, kufura ikipe ya Rayon awukuramo. We data we Pascali, reka ture awufata neza cyane. Olivier Kwizera atanga pasa amazi agwa. Ufatishe Monika Ria, penalti nziza ya Bigirimana Abedi. Mana se mutatakara kumupira ari azamura kuri Tandi. Kimenyi Iba gerageza kuzamuka umugongo byanga. Kipe ya Rayon Sports ifungura amazamu. Ni mutatu ariko turiye mutatu ya Etiharia igitego. Mana se mutatu akaraga umupira ari azamura kuri Tandi. Kimenyi Iba gerageza kuzamuka umugongo byanga. Kipe ya Rayon Sports ifungura amazamu. Amakosa uwavuga ko 99.99 ari amakosa y'umuzamu Kimenyi Iba. Urabona ko atigeze anasimbuka. Abedi shot wakuro saba go. Abedi ya kontra umupira arashota hanyuma hariya Clement awukuramo. Ariko habayeho nanone Kwizera Olivier sa nkaho wasohotse mu buryo buri katastrophique. Urabona hariya habanje komoka flash shot ya mbere yarakubise parade rero uko byagenze yari santirwe kwa Gilbert hanyuma Kibungo umupira ntiyawukuraho. Abedi arashota Clement awukuraho. Saba uragaruka kuri kontrole y'umusoreje. Saba yaba ahagaze muri iriya zone ari wenyine hariya muri box. Batureba hariya Saba ikirenge abashaka reka tumeje Gilbert hariya Gisele Alama. Akazi gakomeye gakozwe na Gilbert. Gilbert akoze kontrole Murashidi. Bose bari uko mumashidi nawe uko byagenze ni pasi rwe kwa Ngan Omar. Kontrole y'igituza ya Gilbert. Gilbert n'umupira arakora ku buryo Kwizera Veni yawuryamira neza. Ama
Shisire Almer wari wacitse kibungo nta kindi akoze ni ugutambika ikirenge o atadepoza akantu hariya kuri Deuxième Poteau nk'uko byagenze Gilbert ati umupira Kwizera Olivier ntiyakubita parade kuko ashobora kuba arizeye ko umupira ushobora kugenda ukarengera ku rundi ruhande urabona ashobora kuba ari kubita parade akagira ajangwa yerekata awunyatse ariko byanze ariko arashyisira Rumel ubona ko ewa ni kisa we yari igaragaza reka turebe hariya reka turebe shoto nahoze mvuga ngo sitanyogo sitanyogo ese araza kuba umucunguzi shyisira Rumel yakubise coro Rugwiro Herve arangije yinjira muri box Rugwiro Herve aramuyora rupenda asubira inyuma reka turebe ufati ufatishe monike ufatishe monike ariya ya Bigirimana Abedi akubita sansinik byagenze intambwe imwe ebyiri gusa yamaze gukubita contre pied ufati shemonik
Abedi ya kutu mpia rashota Anima hali ya krema au kuramo Aliko hawa yeho nano ni Mizera olivye sana wa sote Mwurijo uli karikotopike Kuramo na hali ya Shoti ya mbele era ku separate nuko byagenze yari satevuye kwa Gilbert hanyuma chipo mu plani ya ukuraho abedara shota sema ukuraho saba ora karuka kwa kontrole mu sore je saba yabahagaze muri ya zone ari wenyine
ariko kuri Gibukas kindi agomba gukosora Rigoga ntago ari mwiza hanze kubera ko mu mikino ine amaze gukinira hanze yatsinzemo umukino umwe navuga ngo byose ategejwe kuba abikosora kubera ko arahita ajya kwa Marine nyuma ya Marine nano kuri Bugesera ariko kuri APS numukino ni derby numukino uzaba ukomeye hagati ya abagize adakoze ikosi uyu munsi ntari kwe kuri Marine bakaza cyumvuze ya biraza kuzamura ufite icyo uvuze kubera ari derby ariko mu buryo ariko mu buryo barimo gukinamo imikino yose ifite icyo uvuze kuko kugira ngo twari igikombe nuko swat utsinda imikino yose utsinda mu hatanira igikombe kandi burya kugira ngo twari igikombe nuko ubanza kwigizaho mu gihatanira ahantu kuvuga ngo n'uyu nguyu bafite n'ikipe ya Police FC n'umukino mu byukuri ufite icyo uvuze ku rwande rwa Gibukasa ndetse n'umutoza hari Ingingo Francis n'abatoza babiri bafite akazi katoroshye kubera iki Francis abakinnyi yifuje yarabaguriwe Gibukasa yarabahawe uyu munsi afite ubukinnyi nka Ruvumbu uheruka kwiyongera muri squad y'ikipe ya Rayon Sport bafite ba Jean Vital Urega urumva rero n'abatoza bombi bafite Den Club kuko bo icyo basabaga club baragihawe ya n'umukino rero uza kuba usifurwa n'umusifuzi mpuzamanga w'umunyarwanda uwikunda Samuel ari nako minota mike ndabona bagenzi banjye batangiye kunywa ku mazi y'aba Edis Abiti ndetse na David Mugragu Rigoga n'umukino w'ibitego tujye kureba cyangwa hano umukino wo gufunga sintekereza ko tuza kubonamo ibitangaza bikomeye kuko nko twavugaga abatoza bose bafite idena ma equipe yabo kandi kugera uyu munsi mbere ko bakina iyi journée mbere ko bajya mu karuhuko k'ikipe y'igihugu urabiswe ikipe ya Rayon Sport bwari ibonye intsinzi ya 33 imbere ikipe ya Bugesera ntekereza ko uburyo umukino ugiye gutangira bose baratangira batinyana ndetse bigana kandi kimwe mu biza kuranga ya winjiye neza suza kwa papi Duwaye Valeri agaruka inyuma Kapiteni Foste kina mu kibuga ati kwa Martin Fabrice wose utiri bitego biri muri bitanu Rwanda rwatsinze Central Africa Evod Mwari Evod yari yangaza cumeka agapira arakura ndi buryo kwa Simon Patrick papi yakina na Shaw hari abiranga aracyagundagura no mupira kwa mujyanama kina na Ruvumbu hari yabakina inde ku Rwanda rw'umoso mujyanama cyawutera pasa cyo mikera rusugere ko biranga eme wagarutse neza kirana na Foste kibuga ati eme kipe ya police ubona ko yametirije cyangwa se yatanze kipe ya Rayon Sport kwinjira mu mukino comeka pasa hariya krema umupira ukora ko kwinjira ukuboko umupira w'umuterekano hariya natangiye nkubwira ko ndi
reka turebe kuko ikipe ya Marine rero ariko akiri umukinnyi akiri umukinnyi uryamye mu kibuga akiri umukinnyi uryamye mu kibuga ru avuga ati bakuvure ngo busoke ubundi tubiganireho tubiganireho reka turebe rero reka turebe reka turebe uko gahunda bigenda irashiza atera umupira muremure ashakiye akari ku mupira arengana wo gutereka imbere y'izamu rya Dorpe birana wo gutereka imbere y'izamu rya Hakizimana Dorpe wamaze gukaba umwanya wa mbere mu ikipe ya Rayon Sports mu izamu nyuma y'uko umunyezamu wa mbere Olivier Kwizera bitagenze neza reka turembere izamu rya Marinari izamu kira neza cyane uyu musore ninde niziriza Danyogo afata umupira ariko awufata neza cyane Ntwari Fiacre Ntwari Fiacre umupira awufata neza cyane nabwiraga nti Adolphe Hakizimana nyuma y'uko Olivier Kwizera bitagenze neza Gashunga Buba nawe ntibigende neza bisa nkaho uyu musore amaze gufata umwanya wa mbere bisa nkaho amaze gufata umwanya wa mbere kabisa reka turebe Marine bahinda umupira bashakisha utera umupira ariko awutera nabi cyane urarenga uyu musore w'ikipe ya Marine umupira arawurenza kabisa umupira arawurenza yitwa Dusingize Mungu Ramadan kina vava kwandi kwa Kibungo Kibungo akina na Preza Preza atamupira nawe ariko awufata neza cyane Kibungo arawutanga akina neza cyane uwitwa Kema Kora Mwesheri uwitwa Nibiza Emmanuel barutanze pase nabi ariko bahita bakora Mwesheri umupira barawutwara se umupira vava kwandi kwa mugenzi Dembeni bati wawukoze warariye na kone Orje Doreturu Orje Doreturu iminota itanu y'umukino rero amakipe yombi akabanganya ubusa ku busa ndibusa kwiyarira byisa ngo sa reka turakina vuba vuba Rugwiro Herve Amadeus asanga pato vuba vuba bashakisha mpira reka turebe arawufata neza cyane uyu musore ni Gilbert reka turatera umupira muremure imbere akina neza cyane Samuel Ndizeye umupira baracyafata abasore ikipe ya Marine Ndizeye aravuga ati ntabwo ncika kabisa umupira urarenga no kurengurwa n'ikipe ya Marine ikipe ya Marine icishamo igakora kontra atake zihuse reka turebe kina vuba vuba banana kwa Piton isasubiza inyuma reka turebe akina vuba vuba kwande kwa Ramadan Dusingize Mungu basubiza inyuma kore ikipe ya Marine bashakisha mu kibuga hagati tera imbere barakubwira bati warariye barambwira bati Dusingize Mungu Ramadan warariye bati warariye bati warariye akina vuba vuba pande kwa Pema akina nande na Rugwiro Herve Amadeus Amadeus akina na Amurani Nshimiyimana akina nande na Clement Niyigena Niyigena akina na Kiza Hussein Mugabo afunga inzoka ari umupira bati warariye mugenzi Byemve ni kapitene aya Marine yari kuze kombinezo nziza cyane ahangana ariko mugenzi Byemve ni abadepanseri b'ikipe ya Rayon Sports baramuraririza abadepanseri b'ikipe ya Rayon Sports baramuraririza reka turebe arazamuka neza cyane Rugwiro Herve Amadeus asubiza inyuma kwa Niyigena Kema Niyigena Kema akina vuba vuba nande na Rugwiro Herve Rugwiro Herve Herve Rugwiro akina vuba vuba kwande kwa Samuel tera umupira vuba vuba kwande kwa Rubombo Rubombo Ritari izamu kiri imbere y'izamu rya Marine birakomeye sino umupira ashakisha guha Adrisa Danyogo ariko umupira wawutereka hanze abasore ikipe ya Marine umupira urarenga ni wo kurengurwa n'ikipe ya Rayon Sports rero Samuel Ndizeye ndengura vuba vuba kwa Kiza Hussein Mugabo akina vuba vuba na Samuel Ndizeye aramusubiza Kiza Hussein Mugabo aragucenga amutereka hasi umusifuzi wa se arakihorera umusifuzi yarageze ku kibuga ariko arakihorera kontra atake ikipe ya Marine bazamuka birukanka abasore ikipe ya Marine reka turebe baraha mugenzi Byembeni bati warariye Byembeni bati mugenzi Byembeni
Aqui não tinha capitão.
basubiza inyuma reka turere kwa pisara gucenga tore mugufi umuhanga umutekinisiye cenga umwe babiri batatu pito reka turere baramusubiza atakisha mugenzi byembe ni kapitene ariko amadeus arambwira ati uzaba ari bisije ntabwo bishoboka birara kuprotesha neza cyane urarenga birara kuprotesha neza cyane urarenga Rayon Sports ubusa rero marine ubusa iminota imaze kuba 14 y'umukino amakipe yombi akabanganya ubusa ku busa amakipe yombi akabanganya ubusa ku busa reka turese amwe ndize ahita arenga umupira kwa Rwumberitien Rwumberitien umupira warawumutwara ariya reka turebe yego gari y'umusore reka turebe yitwa Omar Bizimungu Omar Bizimungu akira papa kwa ndo bw'imoto batanga umupira kwa Pogba Irashid Irashid akira papa kwa Janusak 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 bityo agahagati Irashid Irashid ateka umupira muremure imbere atakisha Piton akina neza cyane Samuel Ndizeye reka turi umupira wa rotoratora ekipe ya Marine aragucenga neza cyane ariya reka turebe Marine ahanga ihanana umupira ahangaha kwa Janusak Janusak aragucenga tubize inyuma kwa Irashid reka Pogba reka turebe atanga umupira kwa ndo kwa turakina neza cyane Gilbert reka turebe umutereka umusifuzi arahubwo ati ntacyabaye zamukana umupira wa tore ekipe ya Rayon Sports ukina neza ibrezi umupira arawutakaza umupira ni uwo kurengurwa ni uwo gutereka imbere zambujya azora ikipe ya Marine muri iyi minota arihanahanye neza Marine arihanahanye neza kabisa kombinezo nziza cyane y'uyu Irashid bakunze kwita Pogba ahanahana n'uwitwa Janusak mugenzi byembeni ndetse na Piton umusore bita Gilbert ahanahanye neza cyane kabisa ariko birangira nta kintu kibaye muri make birangira reka turebe kandi kwa Mutonde Amran Nshimiyimana Amran Nshimiyimana akina nande na Kiza Hussein Mugabo Kiza Hussein Mugabo atanga pase kandi kwa Mutonde ni Mambote Mambote na Kiza Kiza kina papa na Blaise Blaise ni shimwe aragucenga
Bizimungu Omar akina na Thierry
bashakisha mugenzi Byembeni Matatar akina na Yanuzaje baragucenga basanga pasa vava mu kibuga gati sho tari kumpira chanze zam kabisa piru chanze zamo piru chanze zam kabisa ikipe ya Marine itanga kazanga itanga akazi kabisa reka turebe kina vava kwandu kwa rugwiro rife amadeus akina nande na kema nigena nigena kema akina nande na rugwiro rife akina nande na ruvumberi tiashakisha mambo tari kumpira aufata byoroshye cyane ntwari tiakre bahita bakina vava kwa dusingize mungu ramadan asubiza kwa teri tera kina nande na ntwari tiakre atanga umupira ku ruhande rw'ibumoso bakina na vava reka turebe fiti agiye gusaba inyuma reka turebe Gilbert akina vava inyuma reka turebe kwa Jean Dodien akina na vava nande na ntwari tiakre atanga umupira vava ku ruhande kwa teri akina nande na Omar Bismungu na Ramadan ku ruhande rw'iburyo asubiza inyuma kwa Thierry ikipe ya Marine hanahana inyuma ikurura ikipe ya Rayon Sports akina neza cyane Pogba Irashid atanga paso vava ku ruhande reka tere Jean Dodien atera umupira muremure ashakisha mugenzi Byembeni awumetiriza neza cyane uyu musore yitwa Samuel reka turema muterekati ni kufura ikipe ya Rayon Sports kiza Hussein Mugabo muterekati ni kufura ikipe ya Murera hariya kufa ikipe ya Murera kabisa Samuel Ndize akaba ari nawe ugiye arekeye Amadeus ngo awutere Amadeus akirana reka turebe kiza Hussein Mugabo aragucenga akina nande na Samuel Ndize atanga pasi n'abashaka ruva umupira urarenga umupira urarenga rero no kurengurwa na Jean Dodier ku ruhande rw'ibumoso akina na Gilbert wirukanka reka turacenga abasore babiri batatu kina neza cyane kibungo nibisi kibungo reka turebe umupira waramutwara reka turebe kwa Bizimungo kremariya umupira awutera neza cyane awusubiza yo kwande kwa Brezo Nishimwe avugana na Danyoga ariko ntiyabyumva umupira warawukora asore ikipe ya Marine kwa Fiston akina neza cyane Mambote akina vava na kibungo nande na krema na kibungo ku ruhande rw'ibumoso reka turebe kibungo akina na krema atatera umupira muremure imbere ashakisha Brez afunga na gatuza akina neza cyane hamwe na Nshimiyimana bati Brez mwamusunitse hariya ni kufa ikipe ya Rayon Sports akina vava kwa kiza Hussein Mugabo kiza aragucenga umwe babiri batatu reka turari za mukira yogo gakiza Hussein kipa reka turi imbere za hatari imbere za Mambote tatansio hari imbere za murya Marine birakomeye reka turi kwane kwa aragucenga neza cyane Breza Nishimwe imbere za Mambote shoti Mambote hari mpira ataka ze kibu mpira wamurengana umupira uramurengana hariya kabisa umupira uramurengana hariya umupira uramurengana zamukana umupira vava Kizimana Sertien atanga umupira kwa Jean Dodien asubiza kwa Felicien reka turebe akina nande na Bizimungu Omar akina na Pogba akina nande na Thierry ubari defense ekipe ya Marine batanga pasa kwa Ramadan azamuka yogoga bakina na kapiteni mugenzi Byembeni umupira arawutakaza Yanuzaje umupira arawufata bati mwamukoreye ikosa ni kufa ikipe ya Marine kufa ikipe ya Marine football club iminota 23 Rayon Sports ikaba ifite igitego kimwe mu gihe Marine ifite ubusa aragucenga neza cyane Ramadan reka turakata santre akina neza cyane amurana ari ku mpira cyakomeye Januzaje azamura santre
kina neza cyane Samuel umupira renga imbere za muryango ya Sport birakomeye attention awutereka hanze kibungo ni corner y'ikipe ya Marine corner y'ikipe ya Marine Marine ishaka igitego cyo kwishyura Marine ishaka igitego cyo kwishyura corner igiye guterwa na Fiston corner igiye guterwa na Fiston bakina vuba vuba akina neza cyane Donyogo umpira utubiza muri corner umpira utubiza muri corner umpira utubiza muri corner biruka bugiye guterwa na Kizimana Felicien umpira ugiye guterwa na Kizimana Felicien reka turebe akata umupira akina neza cyane Amadeus Breza ahita akizizamo Breza ahita akizizamo kabisa Breze ahita akizizamo umupira ufatwa na Ntwari Siakien bararengura vava basore ikipe ya Marine reka turebe bakina na vuba vuba bazamukana umupira reka turebe batanga umupira vuba vuba kwanda kwa Pogba kina vuba vuba bunyi bunyi azamukana umupira atanga pasi kwanda kwa Gilbert Gilbert asubiza umupira inyuma kwanda kwa Pogba reka turebe batanga umupira vuba vuba kwanda kwa Felicien Felicien akina na Thierry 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 azamukana umupira vuba vuba ku ruhande rw'iburyo atanga pasi kwa Ramadan Ramadan ikipe ya Marine irwana na neza Marine irwanana Crema umpira ahita akora mu Weser arawurenza no kurengurwa n'ikipe ya Marine Ramadan ararengura vuba vuba reka tre Ramadan Ramadan akina mu kibuga hagati umpira ufatwa na Kiza Hussein Mugabo ariko umpira arawutangara ntibawukurikira reka tre batera umpira vuba vuba reka tre Shakisha Mtore Jiribel atanga pasi vuba vuba reka turebe kwa Gilbert Gilbert atanga pasi mu kibuga hagati kwa Pogba Pogba reka turebe akina vuba vuba kwa Januzaj Januzaj mu kibuga hagati aragucenga ni mubi cyane akina na Fiston Januzaj na Fiston reka turebe batwara umupira neza cyane batore ikipe ya Rayon Sports kwa Breza Nishimwe Breza akina na Kibungo reka turebe izamukira Bogoga ari izamukira ni Ibize Emmanuel atanga pasi kwa Mambose yafunga umupira nabi cyane Mambose hariya Mambose ananirwa gufunga umupira ari atari igitego kabisa. Mambose ananirwa gufunga umupira kabisa. Ananirwa gufunga umupira ngo arangize akazi akora mu Weseri kibungo umupira arawurenza. Umupira no kurengurwa. Umupira no kurengurwa. Reka turebe. Reka turebe azamukana umupira cyane Fiston. Fiston akina nande na Gilbert. Gilbert acacambo hagati. Gilbert, Gilbert, reka turebe niyibize Emmanuel umupira bamukoreye ikosa Gilbert amukoreye ikosa rero ikufura ikipe ya Rayon Sports niyibize Emmanuel niyibize Emmanuel wiyicariye ashobora kuba babaye niyibize Emmanuel akaba avuye mu kibuga Niyibize Emmanuel akaba avuye mu kibuga rero sinzi ikibazo kibaye sinzi ikibazo kibaye niba inkweto icitse niba bigenze gute inkweto iracitse rero bahise bamuguranira bwoti hariya niyibizi bahise bamubwira bati reka turebe kina umupira vuba vuba Amadeus Rugwiro Elvin akina na vuba vuba nande na Adolphe Hakizimana Adolphe Hakizimana Adolphe Hakizimana atanga pasi vuba vuba kwande kwa Amadeus Amadeus atera umupira muremure imbere ashakisha Drissa Danyogo atanga pasi kwa Samuel reka turebe ariko umupira Fiacre Ntwari arawufata neza cyane hariya umupira Ntwari arawufata Fiacre zamukana umupira vuba vuba atanga pasi kwande kwa Pogba akina na vuba na Ramadan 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 atanga umupira vuba kwande kwa Imtoni Ninde reka turara wifatira cyane umusore arizamukira acacambo wa Ruvumbo Ruvumbo Eritien Ruvumbo Eritien ahindura umupira ashakisha Nishimwe Breza bakizamo abasore b'ikipe ya Marine reka ture Fiston Fiston Amran
Fiston reka turebe kina neza cyane kibungo kibungo akora sako umpira arawurenza ariya umpira no kurengurwa n'ikipe ya Marine rengura Fafa Pogba reka turebe atera umpira muremure imbere cyakisha Fiston mugenzi Bienvenue akina neza cyane kema umpira urarenga rero no kurengurwa n'ikipe aya umusifuzi ru ambwira ati ni kupra wakoze geste mbi ati wakoze geste mbi kabisa ni kupra ikipe ya Marine kupra ikipe ya Marine ziri guteza ibibazo imbere za mujya Rayon Sport kupra ikipe ya Marine kupra ikipe ya Marine Adolfo Hakizimana avuga ati agarara aho ngaho nta kibazo mpira hagaze abasore babiri uwitwa Felicien ndetse na Fiston bamwe mu basore b'abatekinisiye bagufiya ariko bazi umupira mwinshi Fiston na Felicien bagiye gutera kupra ahangaha Fiston na Felicien reka turebe kina vuba vuba kina neza ariko umupira warenga ni koroneri mpira warawurenza ni koroneri y'ikipe ya Marine Corner ikipe ya Marine kabisa Corner ikipe ya Marine igiye guterwa na Felicien ukina ku ruhande rw'umuso ku ruhande rw'ikipe ya Marine kata umupira kina neza cyane Mambote arakiriyarenga biro arenga no kurengurwa n'ikipe ya Marine Januzaci ni ugiye kurengura reka turebe kina vuba vuba kwande kwa Mambote tanga umupira vuba vuba kwande kwa Omar reka turebe Fiston aragucenga Fiston reka turasubiza inyuma kwa Ramadan akuruye ikipe ya Rayon Sport bakinana na Ntwari Fiacre tera umupira vuba vuba hariya ku ruhande bazambukana umupira vuba vuba Januzaci atanga pasi ariko akina neza cyane Crema ni igena bata umupira vuba kwa Samuel Ndize akina nandi na Samuel nandi na Kiza Hussein Mugabo Kiza na Samuel nandi na Terum Pira Sakisha Drissa Daniogo bakiza amasore ikipe ya Marine akina neza cyane nibizi asubiza kwande kwa bamuterekasi ni kupra ikipe ya Rayon Sport uvumbo bamutereka hafi hariya ariko ni kupra iri kure kabisa ni kupra iri kure cyane kabisa reka turebe ruvumbo atanga umupira nabi cyane kontra atake ikipe ya Marine birakomeye cyane imbere y'izamu rya Rayon Sport ahangaha birakomeye mugenzi Bienvenue ahindura umupira kira reka turebe igitego cya Marine ahangaha cya mbere gishinzwe ku burangare bwa sepanseri cyangwa se no ku makosa hakozwe na Rufumberi Seriko bahise bakora kontra atake sepanseri Rayon Sport itsinda kwiyoruganiza Rayon Sport kimwe Marine kimwe mugenzi Bienvenue aragiye ahagarara wenyine atera umupira yitonze aho pasa Januzaci ahisabye poza nta kindi yari kuvugana n'umunyezamu Adolphe yari wenyine amuhagaze imbere atsinda igitego kabisa aterekamo igitego ku burangare hariya aya sinzi niba ari izuba niba ari iki Rufumberi Tien avuga ko muri uyu mukino ntawe uhari kabisa yakomeje kugenda akina bike kuko n'uyu mupira reka turebe mupira warawurenza aracyawufite Samuel Ndize aragunda kurana mupira kina neza cyane umusore w'ikipe ya Marine reka turebe aragwa kontra atake ikipe ya Marine n'ubundi birakomeye reka turebe amurani baramusigariya mugenzi Bienvenue kapiteni arirukanka ariko biracyakomeye imbere y'izamu rya Rayon Sport bakina neza cyane
Amadeus ari kubwira abasore b'ikipe ya Rayon Sports ko mudakina.
ubona ko bananiwe kabisa. Atera umpira ufata neza cyane Breza uteri ipunsi akina neza atera usubiza fiston birakomeye ariya reka tura fiston aragucenga awufata neza cyane Adolphe Hakizimana arawufata ahita adegaza umupira muremure imbere ashakisha uwitwa Rupumberitien. Igice cya mbere cy'umukino rero kikaba kirangiye aha ngaha ari igitego kimwe kuri kimwe. Sidiyo mwamusubiranye ijambo urakoze cyane Jean Paul, reka tujye tukuretse ube uruhuka tukaza kongera gusubira mu gice cya kabiri. Ntabwo mbizi, ntabwo nzi gahunda za televiziyo. Reka dukurikire tubere ya siporo, nayo ndumva bimeze nabi. Umukinnyi agomba kumukubitira hariya, Marine agomba kumwataka mpaka. Wumvise ko ameze nabi umusore wa Marine hariya?
Marine numva nayo ariko Marine nayo ni ikipe ikomeye buriya ntabwo ari ikipe ikwiye gusuzugurwa. Ntabwo numvise abareba baba bavuga ngo tugutube ngo tuba twatumye Marine. Ntabwo n'ubundi neza Marine ko ari ikipe yacu n'ubundi byose kari ahane. Reka turebe ukuntu mace nayo irebanye ariko ndifuza ko Marine yaza gutsinda Rayon Sports. Urakoze cyane. Ati ndifuza ko Marine yaza gutsinda Rayon Sports. Aba rero ariko muri hehe ko namwe mutarimo kugira icyo mutubwira ngo twumve morale yanyu kuyagaze. Allo? Allo? Yes, yes. Ukomeye bukomeye cyane. Ungaragiye wegere hirya tubashe kuvugana. Yee, nawe dore mu ruhande. Ubwo ni atanga Imana Emmanuel Inyamagabe. Egera hirya ya radiyo ariko nanunda cyabyumva cyangwa usifu. Eh, cyabyumva. Eh. Noneho naye cyuje none. Wari atanga Imana Emmanuel Inyamagabe. Murenge wa buruhukiro. Akaza ariko ni munini. Ubwo ni mukanya yaje ibikore, yaje ibikore. Hanyuma wibuke gutega ku mikino ukoresheje application ya Gorilla. Ukoresheje promo, ugomba gukoresha promo code isango, urumva? Hanyuma noneho ukurikize amabwiriza utege rwose ubone ibihembo bitandukanye. Ntugira kandi ko iyi mikino rwose twabikora neza, ariko noneho kujya mutwibuka tukabikora twabikora tukohereza. Sawa. Ati rero ni ukujya mutwibutsa. Tukomeza kugenda tubakira mundu wa bitekerezo byanyu. Nkibutsa kandi ko ugomba gukurikira imikino ya Ero aha ku Isango Star uyu munsi ku mugoroba, mukaza kuba mukurikira undi mukino. Twakira abantu. Allo? Allo? Yes. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mario. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mazita Musa. Alhamdulillah rabbil alamin. Amin. Ndumva rimwe gana y'umupira. Ah. Ariko Rayon Sports irabikora ngenda byizi. Eh, uherereye nshuti yanjye? Tere Rwamagana. Rwamagana, sawa. Udusize abanyarwamagana abarewe bose bwo ngubwo. Ndumva abanyarwamagana nkende kumva abanyarwamagana benshi. Rwose turayifona bya hatari. Ni gashumba Sadi Rwamagana nyine niho nibereye. Sawa sawa Sadi we. Ah, tirembi sari ndi Rwamagana, ndakumenyesha ko tuza kugezaho umukino ku isaha 12 Austria ikina na North Macedonia. Hello? Hello, no Mario. Yes, yes. Ni Mirasi Gahanga. Ni ndewe temira. Ni sari sawa. Rayon Sports yageraza kubitwa Ruvumba arabavumbukana. Okay. Nubwo Jean Paul avuga ko kugeza ubu atahagaze neza, ashobora kuba yikwima gukina kuri aya masaha byamugoye. Oya, nura mwana wa Matetu. Aba ari umuhungu n'umuhanga. Igitego cya kabiri. Reka dutegereze turebe, ariko intsinzi ni yacu. Sawa sawa, ibihe byiza. Sawa. Rero ibihe byiza mu kanya igice cya kabiri gitangira, mugenzi wanjye arongera abageze uko byifashe hariya kuri Stade Umuganda. Alo? Alo? Yes. Mario. Yes, ndakumva. Ndamara umuntu wa? Ye, umuntu wanjye meze. Kakonyanze mwana. Ndahari cyane, ngahora se ku ntego tubwire. Musaza wamenyereka. Musaza ntabwo ndakumenya musaza. Papa Messi. Eh, Papa Messi. Niko chipe warayibonute. Umeze simeze. Tawe ndashima. Ola mura chipe mu mazwa. Eh? Ola mwana mu mazwa turamushira. Ola mwana ko mbona meze nabi.
Ora muhungu ni hatari. Ndo kwita ndabani nyagaruri. Nyagaruri. Niko. Ora muhungu mu mazi. Oba wirisambaza ni samachari uramukira. Ndo kwa kaje na kanyagaruri. Ora ngara. Kuba kwa sana amigenje kwa primitiva na barakutana nuki. Okay, okay. Sawa. Arero uyu no witwa Kazungu AKA Sanchez uyu no motari hariya irwa Nyamata akaba arimo aravuga ati felicitations Isango Star kuba mwatuzirikanye mukajya muzamwikoje tuzaho matche za Ero turabakurikiye ni Sanchez Nyamata arakoze cyane umutare abakurikira cyane Isango Star turakomeza kubakeza. Hello? Hello? Yes. Namaste. Mwiriwe, ubu ni mwiriwe. Mwiriwe. Yego. Isango Star. Wahageze rwose. Mana we, nubwo mari bishyuye ariko natwe turayikubita mu kanya. Uri wehererere. Ndi Kigali mu Gatsata. Nkabamba muri The Blue Family. The Blue Family, sawa? Eh. Nakoze cyane. Ndi Kigali mu Gatsata mba muri The Blue Family. Kipe rwose. Kita akunze benshi cyane bari hirya n'ino bakurikiye Isango Star. Hello? Kandi mwiriwe. Mere. Niko cyamuvuga na. Mufana wa Yosoro nkaba n'umukunda mu Manchester City. Kocha kiramunuzi. Kizigure. Ngaruka kera kocha. Meruka kera ariko ndahomeze neza nacyo. Meruka nyiri kuri Voice of Africa. None. Kuri polisi uriya urega ko zikosa takaza bare byari gitegwe. None bigaragaye no kuri umuhungu wundi utakaje Ruvumbu. Bigaragare ko hari ukuntu barimo kujenda kugomwa hagati bashyiramo imbaraga. Kuki umutoza ntacyo abaganiriza kugira ngo bagire concentration? Ntacyo umutoza batakoze buriya hari ibiba bitagenze neza, ni nayo mpamvu bajya mu Rwambariro mu gice cya kabiri kugira ngo agire izindi konfi nyabaha. Ariko none buriya biba bigaragara ko niyo ushaka. Rero ni kocha ati hari biba bitagenze neza, niyo mpamvu haba habayeho igice cya kabiri kugira ngo bajye mu kiruhuko mutoza agira ibyo wababwira bakosora. Halo? Isango Star, halo? Yes, amakuru yawe? Nsa, umeze ute? Turashima. Ok, nitwa Nizere Myende mu Gataraga. Mu karere ka Musanze. Marine ndi kubona iyo iri kutwataka cyane ariko reka twizere ko ubwo hagiye kuba igice cya kabiri ko ekipe yacu Rayon Sports iri buze kwitwara neza by'umwihariko, ariko ku bataka bacu na defense yacu itameze neza, ariko bataka bacu twizere ko bari gukora ikibazo mu gutsinda ibitego bagahita bakize. Hagati bamubwire n'andi makuru. Halo? Ego ndakumva. Nuko watega ku mikino ya Euro Gorilla Game News Rova. Kaba rero ushobora gutsindira amanota aza gufasha gutsinda ibihembo byinshi bishimishije bitandukanye, harimo smartphones, harimo Infinix One, TV, frigo, kuka n'ibindi, urumva? Ubwo rero uyandikisha ukoresheje promo code Isango, urumva? Hanyuma ukurikize amabwiriza ibindi biragenda bitunganye. Siko bimeze neza yanjye? Sawa. Rero mukanya Jean Paul akaza kuba yongera gukomeza igice cya kabiri, tukaza kuba tukibagezaho mu gihe aza kuba yabaye tayari. Halo? Halo? Yes. Yes, yes, Kadenes, umukino muraho kurikira. Yebana cyane kandise kuri YouTube. Jean Paul arakugezaho no kuri YouTube naho uriho. Ewase ndiho no kwisanga ndiho kabisa ndabo. Cyane. Iyo ndimo kubona rero nuko abakunzi ba Rayon Sports nyuma yuko adiversaire atwishyuye.
ntagucika intege kuko nawe usangira ngo nudakoramo ariko kosinye z'umutoza rero siporo zishobora kuza kumwereka ko igice cya mbere ari akantu gashobora kuza guhinduka kuko kosinye nicyo zigomba kuza gukora muri full time niyo mfite icyizere rero n'umufana wa Rayon Sports aracyari karemarine na by'ibitego bitatu mu kanya turatsinda ibitego bitatu ari ba burezi wenda navuga ko kirimo yo kuba bakinnye saa sita kuri iki kizuba nabyo bishobora kugorana abakinnyi ba Rayon Sports ariko nanone ko kuganirizwa cyangwa se n'uko umutoza abonye make muri half time agira ipenda muri full time bikaza twerekana ko tugomba gushaka amanota atatu mukerekana ko amakipe nkuru gutsinda marine ni ukwegera ikipe ya pe tukanira ku match ya asa ahita akora reka turebe igice cya kabiri uko bigenda atangiza umupira kapiteni mugenzi Bienvenu akina vuba vuba umusore bazamukana umupira ku ruhande rwa basubiza inyuma kwa Thierry Thierry azamukana umupira reka turebe atera umupira muremure imbere y'abasore ikipe ya Marine basubizayo kwa Januzaj atera umupira ariko kure umupira arawugarura akina rimwe mujyanama mujyanama Fidele atera umupira muremure imbere ashakisha Mambote umupira arawurenza reka turatera umupira vuba vuba ashakisha Ruvumberitse umupira barawurenza kina vuba vuba kwande kwa mujyanama atera umupira kwande kwa Mambote akina na Ruvumberitse na Mambote reka turacenga atanga pase nawe barawutwara umupira reka turebe bakina kwa Januzaj basubiza inyuma kwande kwa Ramadan akina vuba vuba reka turebe imbere y'izamu rya Marine ariko bahanahana neza cyane Ramadan arizamukira atanga umupira kwa mugenzi Bienvenu kontra atake Pogba atera umupira ariko awutera nabi urarenga no guterekwa imbere y'izamu rya Adolphe Hakizimana reka turebe atera umupira vuba vuba kwa Niyigena Clement akina na Rambo atanga umupira vuba vuba kwande kwa Mtendeni Amadeusi akina na Rambo akina vuba vuba na Rugwiro Elvin akina na Rambo azamura ikipe atanga pasi vuba kwande kwa Kemani Igena akina na Rambo ahita atanga umupira muremure ashakisha Ndizeye Samuel ariko bakina neza cyane abasore b'ikipe ya Marine reka turebe azamuka umupira imusore n'indeni Felicien atanga umupira kwande kwa Pogba akina neza cyane Brez umupira arawutwara reka turebe Fiston arirukanka avuduka n'abantu batanga umupira kwa Januzaj wirukanka atanga umupira acenga witwa Sugira Ernest umupira arawufata neza cyane Ramadan acenga asubira inyuma Ramadan umupira urarenga ni kurengurwa n'ikipe ya Marine umupira ni kurengurwa n'ikipe ya Marine reka turakina neza cyane Rambo akina vuba vuba Preze n'ishimwe azamukana umupira bakina neza cyane abasore ikipe ya Marine umupira warawusubizayo reka ture kwa Januzaj tera umupira vuba vuba ashakisha uwitwa Bienvenu mugenzi umupira ufatwa neza cyane na Adolphe Hakizimana
bibutsa ko iyi ari radio isango tare mukurikira gatanu kuri gatanu reka kandi kwa Kema Nigena Nigena Kema atanga paso vovo kwandi kwa Rubiro Irvin Amadeus reka turebe Amadeus akinana na numuzamu Adolphe Akizimana Adolphe atanga vovo kwa Nigena Kema zamukana umupira vovo reka turebe kwandi kwa Rambo Ramba tanga umupira vovo kwandi kwa Samweli akina vovo umupira arawutanga kwa Kiza Usoni Mugabo Kiza Usoni ashaka Ruvumbe Eritien reka turebe akina neza cyane Fiacre Ntwari arasohoka umupira awusubizayo umupira awusubizayo reka turebe kwa Kiza Usoni Mugabo Kiza aragucenga akina na vovo na Samweli Lize Samweli umupira uramurengana Ndize Samweli umupira uramurengana reka turebe agiye kurengura Felicien agiye kurengura ku ruhande rw'ibumoso rengura vovo ashakisha mugenzi Byemve na kina kandanda hariya umupira barawurenza no kurengurwa n'ikipe ya Rayon Sports reka turebe Samweli Ndizeye arengura vovo kwa Nigena Kema kina nane na Samweli Ndizeye Samweli atera umupira arawurenza Ndizeye Samweli atera umupira arawurenza aya reka turebe batera umupira muremure imbere bashakisha reka turebe atera umupira ashakisha mugenzi Byemve narigendera reka turebe imbere izamu rya Reyo birakomeye hariya Januzaje aragucenga cyose akina neza cyane Kema umupira awusubizayo Kema Nigena umupira awusubizayo Nigena Kema uhise unavuga ko yagize ikibazo kabisa Nigena Kema bashotse umupira aravuga ati ngize ikibazo nimuze mumvure ngize ikibazo nimuze mumvure ubona ko Rayon Sports iri kumisinga impande zayo urabona ko impande z'ikipe ya Rayon Sports iri kuzimisinga kabisa kuba Matata adahari kuba Gilbert adahari urabona ko ntabwo impande za Rayon Sports zikora kabisa ntabwo zikora kabisa biri gutuma rero Marine biha guhumeka biri gutuma yiha guhumeka biri gutuma biha guhumeka biri gutuma biha guhumeka reka turebe uko gahunda bigenda ararengura vuba reka turebe Januzaje aragucenga wesho kina poto hari amahirwe hariya Marine iteye poto ikipe ya Rayon Sports ubw'amahirwe umupira ukubita ipoto uwitwa Adolphe Akizimana ari izamu yari itupa ariko umupira ntiyawukoraho aha ngaha cyari igitego cya kabiri cy'ikipe ya Marine Imana ikinga ukuboko kabisa reka turebe Kiza Usoni bashakisha umuntu bita Ruvumbe Eritien reka turebe Brezze Nishimwe reka turebe bashakisha Kiza Usoni aragundagura nawe aramutwara mugenzi Byemve akina neza cyane Samweli Ndizeye akina na Sugira Ernest Sugira akina na Mugiraneza Fidel Mugiraneza aragucenga asubiza inyuma hariya reka turebe asanga umupira vuba kwa Nigena Kema akina umupira muremure ashakisha Ruvumbe Eritien ari ku mupira bakina rimwe abasore b'ikipe ya Marine barawutwara akina neza cyane Thierry reka turebe kwande kwa mpere akina neza cyane Mambote reka turebe aragucenga mutereka hasi umusifuzi ati ni kupure ikipe ya Rayon Sports uwitwa Ruvumbe Eritien afata umupira batatu bamuryamaho hejuru bavuga bati ntabwo ducika kupa igiye guterwa na Ruvumbe Eritien
Buffon igiye guterwa na Ruvumbu Eritien. Ruvumbu Eritien akaba ugiye gutera umupira. Ruvumbu Eritien akaba ugiye gutera umupira ne 80. Ruvumbu Eritien. Eritien Ruvumbu. Ruvumbu Eritien. Eritien Ruvumbu. Reka turebe. Reka turebe Eritien Ruvumbu atera umupira. So tarawufata ariko. Umupira arawuruka neza cyane arongera arawufata. Uwitwa Fiacre Ntwari. Ruvumbu Eritien. Wari uteye ishoti rikomeye hariya. Ariko Ntwari Fiacre. Umupira awufata neza cyane. Reka turebe buruka cyane uwitwa Ramadan. Ramadan na Sugira akina neza cyane. Akina neza cyane mujyanama Fidel umupira. Arawurenza no kurengurwa. N'ikipe ya Marine reka turebe Jean uzadasaba vuba vuba. Ahindura umupira ariko. Amadeus Rugwiro awusubizayo. Reka turebe akina rimwe uwitwa mujyanama Fidel. Reka turebe Sugira Ernest. Bati umupira warenze no kurengurwa na Rayon Sports. Mpira utangiye ugenda gake. Mpira utangiye ugenda gake ugeranije. N'uburyo uyu mukino watangiye reka turakina vava nige na crema akina na vava nande na kiza Hussein Mugabo kiza Hussein Mugabo kiza Hussein kina vava crema shakisha uwitwa Eritien Ruvumbu Eritien umupira urarenga no kurengurwa n'ikipe ya Marine mpira no kurengurwa n'ikipe ya Marine reka turebe tera fite umupira arawusa ufatwa nande na umusore n'indeni uwitwa kiza Hussein ikubita hasi reka turazamuka umupira fite baramukurura ikarita y'umuhondo kuri kiza Hussein ubona ko agaragaza umunaniro kiza Hussein ugaragaza umunaniro kabisa kiza Hussein ugaragaza umunaniro kiza Hussein ugaragaza umunaniro reka turebe reka turebe uko bigenda ari nako mutoza Bukasa ahagurutsa Petit Jihad ndetse na Maxime Sekamana ngo bajye kwishyushya asigaje Ramprasome ebyiri ahangaha reka turebe azamukana umupira vava Felicien bizamukira ikipe ya reka turebe Samuel Ndize arwundagurana nabo umupira warawumutwara bamuviraho indi imwe umupira arawurenza Ndize Samuel Ndize Samuel ubona ko nko kuri uru ruhande rw'iburyo ariwe uri gukora wenyine ariwe uri gukora wenyine kabisa reka turembereza amatansiyo so tubatabayo kurarira batihabayo kurarira ikipe ya Marine yaciye akarongo kabisa Marine yaciye akarongo ahangaha kabisa ahangaha Rayon Sports hanahana Marine iraturusha ndetse imbaraga kwirukanka Marine urabona hejuru reka turebe akina vuba vuba Crema Nigena azamuka umupira vuba vuba Nige na Crema atera umupira ashakisha Sugira Ernest reka turebe Mambote Fiacre umupira arawufata yitonze Mambote iminota iba yageze ubona ko rwose bisa nkaho biba byanze reka turebe Piston atera umupira vuba vuba kwande kwa uriya musore ninde ni Omar Omar akina na Januzaj Januzaj nande na Pogba Januzaj baramusubiza imbere za muryango rayon sports atanze birakomeye Januzaj aragucenga akina neza cyane aba basore b'ikipe ya Marine baba bafite imyuka kabisa baba bafite imyuka pepe reka ture Piston akina na vuba na Ramadan na Januzaj azamuka umupira vuba vuba umupira arafunga inzoka uwitwa kiza Hussein atanga umupira vuba vuba kwa Felicien aragucenga atanga pasi vuba vuba kwa Gilbert reka turebe uruhande rw'uyu musore rukomeye cyane reka turebe aragucenga we hariya kwa Piston
bari gendera bo goga perso pirarenga pirarenga bacenga batore bikipe ari sport bihagarariye hamwe bagategereza ibiba ubwa mahirwe umupira gaci nyuma yizamo ubwa mahirwe amapira gaci nyuma yizamo kabisa reka turazamuka umupira rugwiro Elvin atera umupira ashakisha kiza Hussein kiza Hussein abo umupira reka turebe kiza Hussein mugabo akina na Samuel baramusubiza kiza Brez Brez nishimwe atanga umupira vava ashakisha Ruvumba ariko baramukinga bitonze Ruvumba muri uyu mukino nawe udahari kabisa Ruvumbu muri uyu mukino rwose ari hafi cyane reka turebe azamuka umupira Pogba atanga umupira vava kwande kwa Felicien Felicien atusubiza inyuma kwande kwa Imson Ninde bazamuka umupira wa sore kipe ya Marine kwa Jean de Dieu Hirwa atera umupira kina neza reka turebe aho witwa akora timing mbi contre attaque ikipe ya Marine we umupira warenze hariya uwitwa mujyanama yarakoze timing mbi ku mutwe mujyanama warakoze timing mbi abasore b'ikipe ya Marine bagurukana bagurukana ikipe ya Rayon Sports reka turebe Jena Fafa nijye na Kema atanga paso Fafa kwande kwa Mambose Mambose acenga umwe umupira aramutwara Mambose abakinnyi rwose bazirukana muri iyi kipe Mambose umutoza Bukasa ahise ahamagara umusore Sajata ati ngwino gira vuba uyu mukinnyi wapi Breze nishimwe ubona ko ari Mr. Everywhere akinira ahantu hose kabisa niwe uri kugoboka ahangaha kature sugire Ernest baramusunika ariko sugire Ernest kina neza cyane Amadeus umupira ukurayo arawurenza ikipe ya Rayon Sports iri gukina yirwanaho ubona ko rwose yabaye underdog ikina yirwanaho imbere y'ikipe ya Marine Rayon Sports yirwanaho muri minota yanze me reka zamukara umupira vuba kwande kwa Thierry atanga paso vuba kwa Piston ipoza kwa ikipe ya Marine nta kibazo bafite nta gihunga akina vuba kwa Januzat atanga paso vuba ku ruhande kwa Ramadan ikipe Rayon Sports ntabwo iwubona umupira ntabwo iwubona kabisa akina vuba kwa ikipe ya Marine bagerageza gukurura ikipe ya Rayon Sports neza muri Rayon Sports n'ubundi birakomeye Samuel yahagaze igende reka turebe Amadeus yamanutse kasa santire we birakomeje akira neza biracyakomera guca Marine ahangaha ishaka igitego cya kabiri ikipe ya Marine ishaka igitego cya kabiri umutoza Bukasa abwira Mabosa ati vamo gira vuba injira Sajati wabaye mu ikipe ya Marine muramwibuka ko yakiniraga ikipe ya Marine atijyamo wenda natwe twatangira gukina aya reka tube tugire neza ko umupira asubira inyuma tugira Ernest atanga umupira vuba ashakisha mujyanama ariko umupira arawurenza reka turebe umupira urarenga hano reka turebe bakina vuba basore ikipe ya Marine kwa Omar akina vuba inyuma kwande kwa Jean de Dieu Hirwa Jean de Dieu aragucenga neza cyane atanga pase vuba kwande kwa Felicien uru ruhande rw'iburyo rwakoraga mu gice cya mbere rwa Samuel ubona ko uwitwa Kiza Hussein nawe nibatamukuramo ahubwo biraza kubyara ibindi reka turebe santire imbere y'izamu rya Rayon birakomeye kina neza cyane Rambo birakura ariko abasore ikipe ya Marine barawufata reka turebe santire imbere y'izamu rya Rayon Sports birakomeye kina neza cyane umupira arapfara kontra atake reka turebe Rayon Sports izamuka Ruvumba Elitien atanga pasi vuba kwande kwa Fidel mujyanama
Atiana Rufumbo, Rufumbo Nandana, Narambo, Nambatanga Passo for Quanaqua, Elfer Guido, Ruguido Elfer, Amadeus, Atanga Passo Quacrema, Nigena Crema, Atanga Passo for Quanaqua Mujanama, Mujanama Samukan Piracron de Gumason, Mujanama Catum. Aya, Mujanama, we tell him is Amagutera Santre. Mujanama witere mwizamu aho gutera centre na chance imwe ibibonetse bayikonstruiza nabi kapita bayikonstruiza nabi iminota 59 y'umukino iminota 59 y'umukino rero amakipe yombi akabanganya igitego kimwe kuri kimwe Inavua vuba Sajat wa mterekasi ni kukwa ekipi ya Rionsporo. Sajat wa mterekasi ni kukwa ekipi ya Rionsporo. Reka turebe terumpira vuba vuba shakisha Rufumbe Ritien bati warariri. Rufumbe Ritien wakoze urje doreturu. Rufumbe Ritien. Moro yu mchino na mbuse. Nubu sanzge. Wawona gako achinu mpiru mjezari kono neho. Niya mugezeho ntago byakunze reka turebe zamukara umupira vava Jean Dodien hirwa Jean Dodien defense equipe ya Marine ituje rwose defense equipe ya Marine ituje itagize idafite ikibazo reka turebe ararengura vava Peritien Akina vava samu ndizeye birusubira muroje bagurutsa uwitwa Prince Akina vava uwitwa Gibu Kasanawe yagezeho biramuyobera aricarira aravuga ati reka mbe nicaye ntuje gatoya ndebe abahungu banje ko reka tuhembereza mu birakomeso go izizamu neza kanarea Akizizamu Sajat Ariya urugo rwari ruhiye kabisa reka tuwe mujyanama akina na Brenda Nishimwe kina vafu ba mujyanama akina na Brenda umupira waramutwara Bomara afata neza cyane Rambo atanga pasi kwa Kiza Hussein Mugabo Kiza Hussein Samuel aramusobanuye amuha akina na vafu ananena Eritier Rufumbo Na Samuel atanga pasi nyuma ya Rufumbo. Reka turebe, zamukana umupira watore ekipe ya Marine hagati. Reka turebe atanga kwa Januzak, kina vava kwa Ramadan atanga pasi vava kwa Thierry, abasore ekipe ya Rionsporo barisubira inyuma. Reka turebe, atanga pasi vava pande kwa Olivier, kwa Jean Dodien afiake, Jean Dodien baramusubiza, Jean Dodien. Akina na Fiacre voa, Fiacre Ntwari, atera umupira muremure imbere, kina neza ari ariko, umupira warawusha, umupira, Adolphe arawufata neza yitonze, Adolphe Hakizimana, ahita akina nande na Crema Niyigena Crema, atanga pasi voa kwa Rambo, akina nabi Rambo, ariko umupira ufatwa na Kizo Mbe Mugabo. Kizo Hussein yoko kazamuka reka gake bunyi akina na sugira Ernest sugira arakucenga sugira Ernest sugira atanga sugira Ernest umpira arawutakaza ufatwa neza cyane na Noyo musore nde Gilbert akina na vava nane na Omar na Gilbert arirukanka reka turebe akina neza cyane akina neza cyane Samuel ndize Samuel umupira arawurenza akora mweshe no kurengurwa na Feritien kina vava kandi kwa mugenzi Bienveni reka turebe Amadeus umupira arawutwara akina rimwe Niyigena Crema umupira kandi kwa Kizo Hussein nande na Jean Dodien proteja neza cyane ararengura vava reka turebe kwa Jadon Jaza kina na Ntwari Fiacre. Wihagarariye neza cyane witonze.
akina na Fofarande na Jean Dotien Hirwa reka turebe batanga umupira bawutanga nawe barawufata neza cyane kiza kiza atanga ahagaze kiza awutanga ahagaze reka turebe ahereza kugira Ernest imbere y'izamu birakomeje ariko tugira Ernest umupira ku busa kabisa tugira Ernest reka turebe azamuka umupira w'isore ekipe ya Marine reka turebe pandekwa sajak amutereka hasi batini wowe wakoze ikosa ariryamira uyu mumediateri w'ikipe ya Marine Football Club ariryamira kabisa ariryamira kabisa ariryamira mu bagahamagara abaganga umusifuziro ati muze murebe ahangaha abasore ba Rayon Sports bagafasha akanya gatoya bakavugana bakaganira kabisa bakaganira ku minota bakinnye bakaganira ku minota 62 bamaze gukina bakareba iminota 28 isigaye icyo bayikoresha naho ubundi biraza kuba rwose Marine bahise bakora akaziga bakora akanama avuga bati turi kurata cyane twakongeramo iki tugashaka intsinzi ninde ugiye kujyamo ni Maxime cyangwa ni Prince ninde ugiye kujyamo muri batanu ni Maxime cyangwa ni Prince Maxime nawe wagiyemo muri materuka ntibyagenda neza ahusha ibitego bitari ngombwa imbere y'izamu ninde ugiye kujyamo hagati ya Maxime na Prince Prince umusore mutoya ikipe ya Rayon Sports yazamuye muri akademi yayo reka turarizamukira Ateri abasore ikipe ya Marine bazamuka na Ateri Sitera ashaka gusungura Adolphe Hakizimana ariko umupira uca hanze y'izamu umupira ni uwo guterekwa imbere y'izamu rya Adolphe Hakizimana zamuka n'umupira wa Vava Niyibizi nako Clema Niyibizi yavuyemo Clema Niyigena atanga pasi vuba kwa Rugwiro Herve Amadeus Rugwiro Herve akina na Samuel Ndizeye Samuel umupira usanga korineri ikipe ya Marine ibintu aba basore b'ikipe ya Rayon Sports bari gukina ni ibintu bisekeje kabisa wagira ngo we hari nibo batsinze ibitego nka bibiri bari gutamporeza kabisa reka ture Fiston agiye guterera korine Fiston agiye guterera korine ari nako umusifuzi Hakizimana Rwiru ajya kubwira abasore b'ikipe ya Marine bati murongera guteza ubwega aho ngaho murwana mubangama ndabaha amakarita reka turebe atera umupira akina imbere y'izamu rya Rayon bati umuzamu mwamukoreye ikosa ni kufura ikipe ya Rayon Sports kabisa Prince rero akaba agiye kujya mu kibuga ninde agiye gusimbura ahari ni Kiza Hussein kuko niwe mbona waraniwe Kiza Hussein mugabo birashoboka ko ariwe ushobora kuba agiye kuva mu kibuga ahateye umupira vuba vuba uyu musore Adolphe akinana na Rugwiro Herve atera imbere ashakisha umusore akina neza cyane Sajat reka ture Sajat na Ruvumberitse atera umupira ashakisha tugire nete akinana na Kiza Hussein Kiza atera ishoti bawukura amaboko y'ikipe ya Marine Jean Uzard azamuka umupira ariko akina neza cyane Niyigena Clema mujyanama ahangaha ararara
reka turebe baragucenga neza cyane abasore b'ikipe ya Marine cyangwa umupira vuba vuba mujyana marawurenza no kurengurwa nuwo kurengurwa kabisa nuwo kurengurwa terso ti hanze kabisa hanze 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 kabisa hanze cyane kabisa umupira no kutereka imbere y'izamu rya dorpe kiza usoni mugabo akaba akoye mu kibuga agaragazaga umunaniro akaba yinjiyemo Prince Prince akaba yinjiye Prince akaba yinjiye agiye kwatakana na Sugira Ernest umutoza Gibuka atareba ko yabona ibisubizo Prince winjiye matimbo ye bakina n'ikipe ya Est Kigali akaza kubona igitego yatsinze aha ngaha rero bamukizemo ati kina na Marine ni abana bagenzi bawe urebe reka Fesa Jatara gucenga atanga pasi amutereka hasi amusifuza ati mukomeze kina vuba vuba kwa Prince Prince Rudatsingwa Prince akina vuba vuba akina nande na mujyanama mujyanama Fidel akina vuba vuba nande na Rambo Prince Rudatsingwa arawufunga Prince akina vuba vuba nande na Kema reka turatanga pato vuba vuba kwa Rugwiro Elva Amadeus Rugwiro atamutsinze gatoya akina nande na Sam reka turebe Sam na Breze akata umupira aragucenga Breze akina na Samweri umupira aramutwara umupira urarenga no kurengurwa n'ikipe ya Marine nayo igiye gusimbuza uyu musore Gilbert akaba hagiyemo nimero 16 yitwa Paul Duarte mugiraneza Paul Duarte akaba yinjiye masimbe Gilbert kina vuba vuba umupira muremure imbere yashakisha Rugwiro Herve Amadeus ahizamura kita vuba vuba akina nande na Adolphe Hakizimana reka turebe batanga umupira vuba vuba kuruhande kwa Clement Niyigena Clement atanga pato vuba vuba kuruhande kwa Rugwiro Herve akinana na Samweri aragucenga reka turebe Samweri Ndizeye bamutereka ikarita y'umuhondo ahangaha ikarita y'umuhondo igiye guhabwa uwitwa Nsengiyumva Irashide Pogba kupa ikipe ya Rayon Sports iminota imaze kuba 67 kina vuba vuba Prince ashyira ku mutwe ariko umupira waramutwara reka turebe tera umupira muremure imbere reka turebe Clement Niyigena reka turebe imbere zamu pito go hanze Adolphe Hakizimana n'umuzamu ahita atereka umupira muri korne cyari igitego cya kabiri cy'ikipe ya Marine Adolphe Hakizimana umupira awutereka muri korne S4-1 aha ngaha rwose byari byarangiye korner n'ubundi ugiye guterwa na Bertien akata umupira birakomeye kira neza Adolphe umupira arawusa Prince atora umupira ahita akira na Sajjad bamutereka hasi umusifuzi ati mukomeze nikufa nibyo ikarita y'umuhondo kuri Fiston harakina Nyiramuzi avuga ati ninamukira hasi ashobora gushiduka agezemo ari kuntera ibikomeye reka tunakina vuba vuba akina vuba vuba Niyigena Clement agiye gutera kupa Rayon Sports ishaka igitego cya kabiri reka ture Niyigena Clement atera umupira muremure imbere rugumberitiye birakomeye Prince ari ku mupira arawufata neza cyane Ntwari Fiacre ahita adegaza umupira muremure imbere awufata yitonze cyane neza cyane Adolphe Hakizimana atanga pato vuba vuba kuruhande kwa Clement Rayon Sports igendesha umupira gake Niyigena Clement akina baramukorera ikosa kuko ikipe ya Rayon Sports
Prince bahita bamukorera ikosa. Prince bahita bamukorera ikosa. Reka turebe kina fafa kwa Rukumberitien kina fafa na Sajat na Prince na Sajat atanga pasi ariko kina neza cyane mutore. Abakizi b'amasore kipe ya Marine Lyon Sport agaruka mu kinisha kutenza igitego cya kabiri. Reka turebe bahanahana abasore kipe ya Marine. Reka turebe mpira kwa mugenzi Bienveni. Reka turebe bati warariye wenyine Fiston. Bati Fiston warariye. Reka turebe nijya na Crema. Lyon Sport yaciye akarongo nayo. Reka mpira Amadeus ashakisha Prince. Prince rudasingwa atereka umutwe mpira warawutwara. Reka turebe. Ter mpira barawurenza abasore kipe ya Marine no kurengurwa na Samuel Ndize Samuel ni ugiye kurengura. Ndize Samuel niwe ugiye kurengura. Reka tre kwa Rubiro Erivan Amadeus. Rubiro Erivan kina na fafa na Samuel Ndize ter mpira muremure imbere kina neza cyane France. Tang mpira fafa aragucenga neza cyane Sajat. Bati Sajat wakoze ikosa. Aya, eka turebe, bahita bajya kuvura uyu musore w'ikipe ya Marine. Ruvumbo abwira umusifuzi ru ati. Ruvumbo. Abwira umusifuzi ati iyo minota uyibare. Aya, reka turebe, batanga umupira vuba vuba, abasore b'ikipe ya Marine biryamiye, bavuga bati inota rimwe riraduhagije. Inota imwe riraduhagije kabisa, ubona ko gukina cyane batakibishaka muri iyi minota gusa. Ikipe ya Rayon Sport ubona ko ishaka igitego cya kabiri cy'intsinzi kabisa. Iyi minota 72, amakipe rero akaba anganya igitego kimwe kuri kimwe. Kina vuba vuba Ndizeye Samuel aragucenga neza cyane. Kufra ikipe ya Rayon Sport. Kina vuba vuba kwane kwa Rambo Rayon Sport yirukanka umupira kwa Sajat ni Yongoro. Reka tube Sajat aragucenga imbere bamutereka. Kufra ikipe ya Rayon Sport hano. Kufra ahantu heza. Ukumbera iki aha ngaha. Ushobora kongera gutuma abareba bishima. Kupira ahantu heza, kapitan. Reka turebe. Iminota igenda kabisa. Reka turebe atera umupira. Kina dutwaye Prince ariko umupira. Umupira uramwangira atera agapira gatoya. Prince wari uteye umupira n'umutwe ari kugenda udafite imbaraga. Reka turebe araguzamuka n'umusore. Mujyanama umupira aramutwara akina neza cyane hariya. Umupira arawurenza iminota igenda iza. Ikarita itukura ku ruhande rw'ikipe ya Marine.
kwikosa rikorewe kwikosa rikorewe niyo nkuru sadaki ikarita itukura kwikosa rikorewe niyo nkuru sadaki ikarita itukura nibyo ariko amuteye umugeri mu maso ikarita itukura kabisa kuko yazamuye yazamuye inkweto ikarita itukura kuri marine ikarita itukura musifuzi ru ahita ayereka umukinnyi w'ikipe ya marine nimero 20 Oman akaba yahise ava mu kibuga umwe w'abasore b'abahanga kinavuga vuba kwane kwa mujyanama mujyanama akinana na rambo ramba atanga pasi vuba vuba kwane kwa rugwiro eriva amadeusi rugwiro eriva akinana na mwene na ruvumberitse umupira baramutwara baro yose baragusa bayitwara reka turi amadeusi umupira barawutwara abasore kwa irashide irashide na fiston akinana vuba vuba na mwene na byembe ni mugenzi byembe natanga pase ku ruhande reka turebe bazamukana umupira wasore ikipe ya marine kwande kwa fiston atanga pase vuba vuba bazamukana umupira atanga pase ku rundi ruhande reka turebe pase habayo kurarira bakina vuba vuba wasore ikipe reka turebe nijye na krema kina vuba vuba kwa amadeus aya bimeze bite ko batari kubonana amadeus kina vuba vuba kwane kwa nijye na krema zamukana umupira vuba vuba kina vuba vuba kwa ruvumberitse akina na breza nishimwe breza aragutema umwabiri w'umuterekasi ni kupura ikipe ya Rayon Sports ararira ruvumbu ngo aterura umupira ruvumberitse akina vuba vuba na ramba akina na ruvumberitse umupira barawusakaza abasore ikipe ya Rayon Sports reka turebe kwande kwa nijye na krema akina vuba vuba umupira arawufata neza cyane ntwari fiyakire tera umupira vuba vuba atakisha janusage fredi umupira uramurengana hariya no kurengurwa na mujyanama fidel rengura vuba vuba kwande kwa nijye na krema babwira ati ko mutansaba bamutereka hasi umusifuzi ati ntacyabaye reka turebe kwande kwa tiyeri atera umupira muremure imbere funga neza cyane ramba umupira barawumutwara arawugarura barongera barawusakaza reka turebe aragucenga neza cyane sadat reka turebe pasi yataka imbere z'amatasiyo ruvumberitse atanga pasi kwa perezida sotikorine uwitwa perezida wari ukoze aperi nziza cyane umupira barawumuha ashaka kwitwa tugira erinesi ariko abadepanseri b'ikipe ya marine bawutereka muri koroneri koroneri igiye guterwa na ruvumberitse reka turebe akata umupira ukina neza cyane awufunga neza cyane sato arasenga ariko umupira warawumutwara umupira ufatwa neza cyane na mujyanama fide akina na vuba na rambo akina na vuba na prince atanga pasi sotishowa reka turebe tera umupira vuba vuba zamuka umupira rambo umupira ntiyawufunga afunga neza cyane mujyanama akina na vuba vuba na nde na niyo nkuru sadat aragucenga sadat akina na vuba vuba na samweri umupira warawusakaza mugenzi byembe ni nayo irashida bazamuka umupira wa ikipe ya marine kontra sac reka turebe akina neza cyane samweri umupira arongera arawuta reka turebe sanuzaga umupira arawufata umupira urarenga umupira ni ukurengurwa n'ikipe ya marine mujyanama mujyanama fideli janusate umupira ariya urengeje reka turebe koroneri ikipe ya marine
Corner ikipe ya Marine igiye guterwa na Felicien. Corner ya Marine igiye guterwa na Felicien. Reka turebe ru ru agiye kubanza. Agiye kubanza kubagisha inama abwira ati nimwongera ndabaha amakarita y'umuhondo mwembi. Aya iminota igenda inagana ku musozo bajya kongera nyanya kina neza cyane rugureriva sang umupira Samuel Ndize musifuzi aramuzibira reka turebe arawutwara Clement Nigena Rambo Rambo kina bati habayeho kurarira bati habayeho kurarira kwa Ruvumberitien reka turebe Januzade ikipe ya Marine yabonye ikarita itukura ariko igikina kabisa ubona ko igitambaza Ruvumberitien aragucenga umupira wahita wamutwara arafunga baro rimwe agahita awutwara ntabwo batuma awumarana n'iminota ibiri reka turebe azamukana umupira watwara ikipe ya Marine bakina bitonze bari poze Jean Dodier Hirwa akina na Fiacre atera umupira muremure imbere asakisha reka turebe Kema umupira urarenga ni corneri ikipe ya Marine ikipe ya Marine mu by'ukuri ikipe ya Marine nubwo yabonye ikarita itukura ntabwo yigeze icika intege kabisa abasore b'ikipe ya Marine bakiryamye umusore ikipe ya Marine uhise uryama avuga ati reka gahunda nyirangize ntya umukino ugenda unagana ku musozo kabisa unagenda unagana ku musozo aya reka turebe umukino mu kanya baraza kubabongeraho iminota y'inyongera bahita banakora ramplacement ibwira abasore b'ikipe ya Marine mugenzi Bienvenu ava mu kibuga atanga na brassard ahita hasi reka turebe corner ikipe ya Marine reka turebe akata umupira imbere y'izamu birakomeye hariya reka turebe Samuel Ndize umupira arawufata kontra atake ikipe ya Rayon Sports bizamu kirabogoga ari izamu kirasadasi reka turebe imbere y'izamu sitasiyo sasa taratenga mutereka hasi umusifuzi ati no kufa sadasi bamutereka hasi rengura vuba vuba Samuel Ndize na Ruvumberitien arizamukira umuzamara urukariko ahita yongera arawufata uwitwa Samuel ugize ikibazo gikomeye Samuel Ndize agira ikibazo ahita soka ikipe ya Rayon Sports yihushije uburyo bw'igitego Ruvumberitien azamukana umupira aya reka turebe tera umupira vuba vuba Adolphe Hakizimana degaje umupira muremure imbere umupira wawusubiza abasore b'ikipe ya Marine reka turebe Rambo azamukana umupira tera umupira muremure imbere ashakisha Breze aragucenga tonga umupira neza cyane vuba vuba kata umupira sugira Erenese akina neza cyane Fiacre utera baraboxinga
umukino ukaba urangiye ahangaha rero amakipe yombi anganyije umukino ukaba urangiye amakipe yombi anganyije Rayon Sports itakaje amanota atatu ikaba itakaje amanota atatu ikabona inota rimwe rero igabanye n'ikipe ya Marine Rayon Sports rero isa nkaho igenda ipepera igikombe bivuze ko ari umwaka utaha buriya bivuze ko ari umwaka utaha nkurikije uko ibintu ndi kubibona sibyo rero niba mutwumva mwadusubiza ijambo sibyo niba mutwumva mwadusubiza ijambo Jean Paul mugihe we mbanze no gushimira muri rusange akazi gakomeye ukoze wowe ku ijisho ryawe nk'umuntu warebye umukino urabona bya filiye Rayon Sports kuko twumvaga ko umutoza yagiye ashyiramo abandi bakinnyi basugira n'abandi kugira ngo yongere imbaraga ubona wowe bya filiye he navuga ko ikibazo cyabaye ku ruhande rwa Rayon Sports nuko abakinnyi bayo hari benshi barwaye batabonetse ikindi kibazo rero cyabaye navuga nuko ikipe ya Rayon Sports abo bakinnyi badahari wabonaga ko yabamitsinze cyane cyane impande zayo yaba mutatu yaba n'umuntu bita Gilbert Mugisha kuba badahari ni ikibazo ati rero kuba badahari ni ikibazo reka tumushimire cyane Jean Paul watugezeho uwo mukino urangiye ikipe ya Marine na Rayon Sports zinganya ubusa ku busa tumushimira cyane akazi yakoze ikipe yombi akaba yanganyije igitego kimwe kuri kimwe igitego cya Rayon Sports kikaba cyatsinzwe na Ishimwe Blaise hanyuma igitego cya Marine kikaba cyatsinzwe n'umusore Yanuzaje nguko rero ko umukino warangiye igitego kimwe kuri kimwe nkubwire ko ku isaha 12 muzakurikira umukino uhuza Austrian ikipe ya North Macedonia turabashimiye mwese kuba mwabashije gukurikira Isango Star